Mano, mano.
Thank you.
Huseni murangije imyitozo muri kwitegura match ya Kirehe mushobora gutwarira igikombe muramutse muyitsinze no imyitozo imeze gute ni umukino mwitegure gute mu byukuri nyuma yo gutsinda zira match zose twari tumaze igihe dutsinda umukino twari dufata nk'aho ari finali ikintu isigaye ni ibiri ariko umukino cyane turimo turareba ni umukino wa Kirehe niyo mpamvu musanze mu myitozo tumeze neza turimo turakora dufite morale hejuru abakinnyi ku giti cye buri muntu ameze neza ndumva dushobora kwitwara neza ku bushobozi bw'Imana ni iki mutoza ari kubaganiriza mwe nk'ikipe nk'abakinnyi mwitegwe gute twe nk'abakinnyi twiteguye cyane dufite dushyize hamwe turi groupe igomba gushyira hamwe tugatahiriza umugozi umwe kuko twatangiye turi groupe tugomba kurangiza turi groupe kandi niyo mpamvu usanga umutoza igihe cyose ari hafi yacu akatubwira ati ndabinginze tugomba gutsinda iriya match niyo yacu ya nyuma ni finale nkuko n'izindi zose twagiye tuzikina ari finale kubaza muri Rayon Sports wagiye witwara neza ni iki cyaguhaye imbaraga guhita wibona mu ikipe ngiye mu by'ukuri kuza muri Rayon Sports ni ibintu byanshimishije cyane kubera ko numvaga n'umwe ngomba kuza muri Rayon Sports nari mbifitiye umutima wo kuza ikintu cyatumye neza nagombaga gukompeta numvaga abantu bari muri sport bahora muri competition nanjye nifuzaga gukompeta igihe icyo ari cyo cyose nicyo kintu cyamfashije nkaza mfite ingufu kandi mpita nisanga mu bantu bagomba kuzajya bashyira ufite amahirwe yo gutwariramo igikombe ni ibintu wakwakira gute ni ibintu byandenga cyane byandenga Imana imfashije nkatwara igikombe ndi muri Rayon Sports ni ibintu nakwishimira cyane na buri muntu wese yabyishimira ariko by'umwihariko kuri njyewe ni ibintu byanshimisha mu buzima bwanjye abafana ni iki bababwira kuri uyu mukino wa Kirehe kuri uyu mukino wa Kirehe abafana ikintu bababwira ni ukuza ari benshi bakakomeza bakaduha support bakatuba hafi nk'uko basanzwe babikora ariko ku mukino wa Kirehe ababe benshi cyane kurenza uko bangana abari hirya hino hanze y'igihugu baze kubera ko ni umukino twese twiteguyeho kandi twizeye ko tugomba gutsinda iriya match ya Kirehe tugatwara igikombe ni ku kibuga kitari cyiza ugereranyije n'ibyo musanzwe mukiniraho nka myugariro nta mpungenge bizatera mu by'ukuri kiriya kibuga ntabwo tugikiniraho ariko nk'abakinnyi bakuze bazi icyo gukora mu kibuga ntabwo ugenda witwaza ikibuga burya iyo ugiye witwaza ikibuga hari byinshi wahombera kubera ko nabo barahakinira nubwo bo basanzwe bahakinira ariko nabo ni match izaduhuza nabo bazahakinira bazaba bafite amaguru abiri natwe nuko ntabwo tuzitwaza ikibuga icyo dushaka ni ukuzabatsindira kwakira kibuga cyabo nubwo cyaba ari kibi gute nzahamura